Aha, ikaze kuri Kadu Studio. Tugiye kurebera hamwe uburyo wakora iyi telefone mu gihe waba ugize ibyago wenda ukayiforomata, harimo email utazi cyangwa se password wenda. Nkwibutsa ko izi video ni izigamije kwiga gusa, nta kindi kintu zigamije. Iyi telefone rero akaba ari Camon 12 CC7, ngira ngo wayibonye. So mu gihe rero telefone yawe yaba yiforomase, kuko nabyo bijya bibaho, harimo password kandi ukaba utazi uko wakuramo email, nyuma yo gukurikira iyi video uraza gusozanya nayo wamenye ukuntu wakwifasha, atari ngombwa ngo ujye ku batekinisiye. Twagiye. Mbere na mbere, telefone yawe uzabanza uyikonekite kuri interinete. Ushobora kuzakoresha interineti isanzwe kuri simukadi yawe cyangwa se kuri WiFi. Nyuma yo gukonekita kuri interinete, ngewe murabona ko narangije kuyishyiraho. Nyuma uzagaruka hano inyuma, uza hano ujye guhitamo ururimi ukoresha. Sasa rero iyi ngiyi izagufasha uhitamo gukoresha uru rurimi. Ya rusirwo. Yego, uru ni rwo. Twihuse, uzaza hano kuri start. Uze ukore hano kuri don't copy. Twihuse, uzahita wiyiziramo hano. Uzaza ukore hano, nurangiza ufate keyboard yawe uyishyire muri ruriya rurimi. Uzakanda hano kugira ngo urabibona, nurangiza ukande hano, uhite uza hano. Twihuse, uzaza hano, uzakora kuri kano ka mbere, uzahita uza hano, uza ukore hano, utegereze ikintu bagiye kukwereka. Nkwibutsa ko hano ni kuri Kadu Studio. Dukomeza kubana hano mu kubona ubumenyi butandukanye bw'ukuntu wajya wifasha mu gihe ibintu bikuyobeye, cyane cyane kuri ibi byuma bya elegitoronike. Igihe dore Iryo gogo ni iry'ibirayi gusa sha. Uzaza ukore hano, nurangiza ukore hano. Nibutsa, ukora ibi ngibi ushaka kwinjira muri linki y'ahantu wanyura kuri website runaka wakuraho amwe mu ma app agufasha gukora iyi telefone. Nyuma uzinjira hano muri iyi linki. Wandikemo ijambo Albustos 3D. Nibutsa ko aha tuhaza dushaka kugera ahantu tuza kudownloadinga amwe mu ma key adufasha gukuramo iyi Google account. Icyo dukora hano rero, tuzaza twitabaze iyi Quick Shot Maker. Quick Shot Maker, nyibutsa, ubu dutangiye kudownloadinga Quick Shot Maker. Uzaza hano ubanze uyinstalle muri telefone yawe. Ibi nibyo njye ndi gukora hano. Nurangiza uzayifungura. Hano rero kuri Quick Shot Maker, icyo tugiye kureba ukuntu twakuramo uru rufunguzo. Ni ugushaka ahantu handitse "Free unlock", kugira ngo urahabona hano "Free unlock". Uze ukore hano kuri kabiri. Nurangiza uzaza ukore ahangaha, wemeze hano. Urabona ko batujyanye ahantu ho gushyiramo PIN nshyashya. Nibutsa, hano ni kuri Kado Studio. Igihe waba unyuzwe n'ibi bintu cyangwa se mu gihe hari icyo waba wungutse bitewe n'iyi video, dukorere subscribe. Ubundi niba hari abandi bantu uzi byafasha, bibasangize unyuze kuri share. Nkwibutsa ko iyi ni ya telefone ya Tecno Camon 12 CC7, kubera ko ziba zitandukanye. Gusa uburyo wakora iyi telefone ni nabwo buryo wakoramo izo biri mu rwego rumwe. Icyo gihe icyo uzakora, uzaza hano ushyiremo PIN yawe. Indi yanjye ni iyi. Wongere wemeze: 1, 2, 3, 4. Ngira ngo wabibonye. Nibutsa ko aha ni kuri Kado Studio, dukomeje kubana twiga uburyo ushobora kwifasha mu gukura icyo bita FRP cyangwa se Google account muri telefone yawe, mu gihe waba wibeshye ukayiforomata irimo urufunguzo, cyangwa se mu gihe umwana yaba ari we wayangije utabizi. Turi kumwe, nkuriramo urufunguzo hano pe. Ngiye kukujyana mu mwanya. Aha ni kuri Kado Studio. Nibutsa ko aha ari kuri Kado Studio. Ngiye kugenda. Oya, nta kintu kirimo, genda wicarire hariya. Usaba kunkorera subscribe. Genda se. Niba hari n'abandi uzi byagirira umumaro, bibasangize. Iryo sub yawe iba ikenewe kuko intera courage yo gukomeza kubereka izindi video. Iyo umanjije kugera hano rero, ikintu uba ugomba gukora ni kimwe, ni uko usubira inyuma telefone yawe hano usa naho wayirangije, usa naho wayirangije. Kora rero, ugaruka kuri rya jambo rya "Start". Icyo ugambiriye ari ugukuramo iki? Uru rurimi uba wasizemo utumva. Mwaramutse. Nyuma ukongera ugakora start. Telefone yawe hano ndakwizeza ko uzaba wongeye kuyisubiza ku murongo bitagusabye kuyijyana ku batekinisiye. Nongera kukwibutsa ko iyi video nta kindi igamije, ni ukwiga gusa, kandi bitemewe kuyikoresha binyuranyije n'amategeko. Uramutse hari ikibazo cyangwa se igitekerezo cy'indi telefone ushaka ko twazakwereka, wowe nyura muri comment unyandikire, nindangiza nanjye ngukorere ako kantu nyikwereke nyine, nkwereke uburyo wayikoramo, binafasha n'abandi wenda bazazaho ikindi gihe kitari iki ngiki cyawe. Aha ngaha rero murabona ko telefone yacu yarangiye, n'ubundi hano iba yagarutse imeze nk'uko yari imeze uyikura mu iduka. Hano tugiye guhitamo, hitamo igihugu bitewe n'ahantu ugize ute uherereye. Nibutsa ko ubu ni uburyo bworoshye, nubwo ubona ari iminota myinshi, ariko ni uko mba ndi gufata video ariko atari video. Iyi telefone ntiyemerewe gukoreshwa, ntiyemerewe gukorwa mu minota irenze 5. Iminota irenze 5 rwose waba watinze, iba yarangiye kare. Ngira ngo urabibona ko telefone yacu yagize ite, yarangiye. Aha ni kuri Kadu Studio, ngira ngo urabibona telefone yacu ikaba yagize ite, yarangiye. Ngira ngo muribuka ko password nababwiye ko ari iyi ngiyi, ya yindi yari irimo, twarangije kugira gute, twayihinduye. Mwakoze cyane kubana natwe, wakoze cyane kubw'umwanya wawe wampaye, kandi wakoze cyane kubwo gukomeza kunshyigikira ureba iyi video. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.